wera wa Isirayeli Imana ikomeye abana bawe muri isaha turacyari imbere yawe ntago duhwema kuza uko turi izina rya rahabwa icyubahiro dukeneye ubwenge kuko ubwenge bwacu bwarangiritse dukeneye gukira kuko icyaha cyaratwangije dukeneye umuti uturuka i Karuvari ngwino rero abari gukoresha rino jambo kugira ngo rihinguranye imitima yacu duhawe dukwiye guhagarara mu izina rya Yesu amen. Kibazo kimwe nshaka guheraho kugira ngo mutekereze ubundi ubutayu murabuzi ubutayu mwumva ko ari iki ubundi mu butayu iyo dusobanura ubutayu tuhavuga nk'ahantu hataba ibimera tukavuga nk'ahantu hashyuha tukavuga nk'ahantu hataba amazi iyo dusobanura ubutayu nko mu bihugu bya Afurika dusobanura ubutayu hari ubwitwa Sahara ari nabwo bunini hakaba ubwitwa za Kalahari ariko isi yose igiye ifite ibice bigizwe n'ubutayu bitandukanye bitabasha kuboneka mu amazi iyo wambuka uva muri Afurika ugana ku mugabane ndumva ari Aziya cyangwa n'umugabane w'Iburayi wambuka bigusaba kunyura mu butayu ubutayu rero ngerageje gusobanura nuko nabuvuga nta bimera niyo bihabonetse hari bimera bice bishobora kuboneka ikimera cyihambira gishobora kumera mu butayu ni bice cyane ariko biragoye n'ibiti byaho igiti cyagerageje kikarwana no kumera mu butayu kibi giti kigufiya ntabwo kijya gikura ngo kibi giti kinini ubutayu burangwa n'umuyaga umuyaga urahuha ku buryo iyo abantu bari kugenda mu butayu umuyaga uza ugaterura imicanga ahubwo ukayijugunya mu maso y'abantu hari umunsi ubyuka ari mu butayu umuyaga n'umucanga byahurira n'abantu bigakora ikintu kimeze nk'uko muzi bajya bavuga ngo isata yashotse mu kivu ukabona habayemo ibidasanzwe no mu butayu hajya habamo ikintu kidasanzwe cy'umuyaga ubutayu nta mabuye menshi abamo ntago wabonamo ibitare niyo ubonye mibuye ribari abaraba mu biye make yari kahenshi ikintu kigaragaza cyambere mu butayu ubonamo imicanga cyane ushobora kuboneka utuzi duceya amazi make bita oasisi n'utuzi duceya ariko natwo ushobora kubona mu buryo bw'igitangaza ntabwo ari ahantu hose iyo ugeze mu butayu ubundi n'ubuzima butagira amazi iyo uganira ibintu byitwa rero urugendo rwo mu butayu natekereje ko aricyo kintu dushobora kurebaho nkaba nshaka ko twiga ingingo ivuga ngo ubutayu burya bakomeye bukamira bunguri aboroheje ubutayu burya abakomeye bukamira bunguri abayimeze bate aboroheje dusoma amateka y'Abisirayeli bo mu gihe cyahise nk'amateka asa na yacu y'Abadivantisi munsi wa karindwi Biras mu gitabo cyo kuva mu gice cya mbere batubwira igitekerezo cy'ukuntu abantu binjiye mu gihugu kiba muri Afurika cyitwa Egiputa kuntu bagwiriye iyo usomye umurongo wa mbere w'igitabo cyo kuva ariko iki gitabo uzakitondere igitabo gikomeye kuko bisobanuye kwimuka kuva ahantu ugiye ahandi kandi niba mushaka kubitekereza neza mwibuke ko kiratureba kuko natwe turashaka kuva mu isi tujya Kanani urugendo rwo kuva muri Egiputa bajya Kanani abisirayeli rungana n'urugendo rw'umwana w'Imana ukeneye kuva mu isi ajya Kanani yo mwijuru uru rugendo rero ntago rwari urw'ibifatika gusa ahubwo n'urw'iby'umwuka niyo mpamvu iki gitabo bakise kuva guturuka ahantu hamwe ukahava uhavuye burundu ufite ahandi ugiye
Abisirayeli bagwirira muri Egiputa. Abisirayeli se bageze muri Egiputa bate. Umurongo wa mbere mu gitabo cyo kuva cya mbere. Aya niyo mazina y'abana ba Isirayeli bagiye muri Egiputa bajyanye na Yakobo. Umuntu wese ajyana bo mu rugo rwe. Baratubwira Rubeni na Simeoni na Lewi na Yuda. Na Izakari na Zebuluni na Benyamini. Na Dani na Naftali na Gadi na Asheri. Umurongo wa gatanu. Abantu bose bakomotse mu rukiryi rwa Yakobo. Bari mirongo irindwi. Yosefu yari asanzwe ari muri Egiputa. Ubwo babaye bangahe? Mirongo irindwi n'umwe. Batubwiye amazina ya bene Yakobo. Bari batuye iwabi Kanani. Bagera ku rwego bahaguruka ngo ariko bahaguruka basanga yundi muvandimwe witwa Yosefu. Mwibuke ukuntu bamugurishije akaza kugurwa n'Abishimayeli. Mukibuka ubuzima Yosefu yabayemo aba muri Egiputa bigera ubwo aza gukomera. None umurongo wa gatanu baravuze ngo abantu bose bakomotse mu rukiryi rwa Yakobo bari mirongo irindwi. Yosefu yari asanzwe ari muri Egiputa. Yosefu apfana na bene se bose n'ab'icyo gihe bose. Iri jambo riri ku murongo wa gatandatu uryitondere. Yosefu umwe wagiye mbere akagera muri Egiputa apfana na bene se bose n'ab'icyo gihe. Iki nicyo cyitwa kuzimangatana kwa generation cyangwa ese generation. Turavuga ko ari kiburi ara ni nki igisekuru. Kuzimangatana kw'igisekuru. Abantu bose bari mu gisekuru cyangwa bari mu myaka imwe na Yosefu barapfa. N'abamukomoka abo Yosefu yabyaye nabo barapfa. Ariko abantu bagenda basigarana rya zina ry'umuryango. Umurongo wa karindwi. Abisirayeli barororoka. Haleluya. Abise barororoka. Barabyara cyane, baragwira, barakomera cyane, buzura icyo gihugu. Umva ibi bintu rero ukuntu biteye ubwoba. Baje ari mirongo irindwi n'umwe. Banagezeyo muzi ko Yosefu yagiye kubashakira ahantu yitwa Igosheni, baba ariho bajya gutura. Barahabaye. Aya mateka asa neza neza n'itangira ry'itoro ry'abadivantiste umunsi wa karindwi. Iri toro ryatangiye ari intambwe, ari abantu bakeya bacitse amazi, ubona ari imibare idafatika. Batangiye nta bikorwa remezo bafite ku buryo wabareba ukavuga ati aba bantu n'ibirangirire n'ibihangange. Ariko noneho ikiri somo rivuze. Umurongo wa gatandatu. Yosefu apfana na bene se bose n'ab'icyo gihe. Uyu Yosefu wamugereranya n'abapioniye batangije itorero ry'abadivantiste. Byaje kugera ku rwego bapfa ndetse n'abatangije itorero ry'abadivantiste umunsi wa karindwi barapfa. Bashiraho ariko iri torero ntiryapfa. Birangira noneho abantu mirongo irindwi n'umwe baje kuzura igihugu. Abisirayeli barororoka. Iri torero ry'abadivantiste umunsi wa karindwi ryatangiye ari abantu mirongo itanu. Rirakura rizenguruka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iri toro bigera ku rwego abapioniye b'abadivantiste baturuka mu bihugu byabo. Bamwe baravuga bati kugira ngo tujye kubwiriza bajyaga mu gisirikari bakaza ari abasirikari. Umumisioneri watangije iri toro mu Rwanda mwari muzi ko yaje ari umusirikari. Yego umuntu akemera kujya mu gisirikari agahara amagara akavuga ati ninshaka nzagwe ku rugamba, ariko yagera n'intwaro ku rugamba agahita arekura ibyo yarajemo agafata bibiri akajya kubwiriza. Ntabwo ari uko bahigaga inyungu zindi, ahubwo kuko wari umugambi w'Imana ko iri toro rigomba gukomera ntacyari kurihagarika. Iri torero ryakoze amateraniro hirya no hino, ariko iyo tuje noneho tukigerera iwacu mu gihugu cy'u Rwanda ryatangiye ari mbarwa abitwa babwana metere bamoniye. Bahageze barareba baravuga ati nta bundi buryo dushobora kubwiriza, ariko ni iki abanyarwanda bakunda dushobora kubazanira? Nibura tukareba ko dushobora kurokora abanyarwanda bazakira ubutumwa bwiza, ubutumwa bw'abamarayika batatu. Basanga umunyarwanda hava akagera ku ndinka. Abanyarwanda bakunda inka ntibazikunda. Baratabaranaga kubera icyo gihe abantu baragiraga ku misozi inka zigahirima, bakareba ukuntu abantu batabarana. Iyapfuye bakayibaga bakayisonga bakayiryo babona itakira. Iri ribukire bakayitabara bakabona ukuntu abantu babanye neza batabarana ubuzima ukuntu bwari buhuje. Reka mbabwire icyo gihe ntabwo abantu bari bitaye byo kujya kuvuga ngo uyu ni mwene runaka, uyu ni umuhutu, ni umutwa. Abantu bose bibonaga kimwe kuko abantu batabaranaga kimwe. Abantu bari babayeho ubuzima butandukanye n'ubwo abantu babayeho uyu munsi wa none.
Reka rero uwo mu misioneri arambika imbunda afata bibilia aterura inkwaro nchasha yitwa bibilia. Amaze kubareba aravuga ati kugira ngo bazanyegere nzakora iki? Yaguraga inka akayijyana ku musozi bakayihirika. Ati mutabare mutabare akomera abantu bagahura baje guhururira inka bahagira gatangira kubabwira ibya Yesu agatangira kubabwira ubutumwa bwiza. Bitangira abantu bake babwakira. Bitangira abantu babyemera aho niho hakomotse izina bahirika ubundi. Bakongera bakimuka kundi musozi bakagura inka bakayishyiraho bayigara kuyihirika abantu bagatabara batabara umuzungu araho agahaguruka gatangira kubwiriza yarangiza ibintu ababwira atangira kubigisha ururimi birangira bakiri ubutumwa bwiza batangira kumva iyo nkuru none ubutumwa bugenda bwaguka byageze ku rwego bagenda bagabana ku mwami umwami abajyana igitwe abagabira umusozi abaha ahantu bahera birangira bavuyeyo bajya mu rwankeri baza kuri ngoma buriya kugira ngo bajye kuri ngoma babanje muri rubengera bageze rubengera hariya kurepere baza kuvayo baje hano ikirinda gato bagarutse kurepere basanga abo murepere bahageze bahise bahabatwara barabwira ati rero ntiturabahabanda hano reka tubimure tubereka abandi tubajyana babajyana kuri ngoma aho hose binjiraga yabaga ari amashyamba habaga ari ahantu habi habaga ari ahantu ubona bavuga ati ahangaha ntacyo hazabamarira bazagende baguyo ariko se mubona ariko byagenze aho itoro ryahawe havugwa ko ari habi uyu munsi mwibibi iyo abantu baharebye ahubwo babona ari ahantu heza cyane none twasomye ngo abisirayeli barororoka batangiye ari abantu babarirwa ku ntoki bageze muri Egiputa ari 71 ariko nyuma y'igihe gitoya igihugu cyatangiye kubatinya nguko ku butumwa bwinjiye mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu bihugu byari byaragiye bigeramo ubuprotestani aho itero ry'abadivantiste ryakandagiye ubutumwa bwiza bukakirwa byagize imbaraga kuko ryagenderaga ku nkingi zigera muri eshatu hari bwiriza butumwa hari ubuvuzi ndetse n'uburezi bubakaga amashuri bubakaga ibitaro ndetse bakubaka insengero ibyo bintu kwari bitatu nibyo byari birangaje imbere umurimo w'ibwiriza butumwa kitizanje turi kwiga ikigisho cyitwa ngo kimura kibuka ubutayu uburyo abakomeye bukamira bunguri aboroheje ubutayu uburyo abakomeye bukamira bungura abameze bate none se 70 bageze ku rwego batinywa bate abisirayeli baroroka turi mu kuva igice cya mbere ku murongo wa 7 abisirayeli baroroka cyangwa muyandi magambo abadivantiste baba benshi baroroka barabyara cyane amavuna tuma abantu bakira ubutumwa bwiza amateranira rakomeye insengero zuzura abantu ubuzima bubuzima kuburyo amadini yatangiye yapinga uyu mwanya wa none barebye abo twagiye tubatiza babonye TMA ikuntu yagaruye imbaga mu gihugu cy'u Rwanda gituwe na 11 10% cyangwa mu kimwe ay'ibihumbi 100 bisaga bikemera kwakira ubutumwa bwiza bakakira umuco w'isabato isi maze kubireba igira ubwoba biravuga ati ibi bintu biteye ubwoba reka mbabwire buri habaye ikintu gikomeye kandi giteye ubwoba ibi byagombaga gusohora kandi wari umugambi w'Imana nshuti zanjye iyo mbabwiye iyi ngingo ijyanye no kugwira no kororoka bitumanya mu gitabo cy'iby'abadivantiste twizera gitabo cyiza nshaka kubatura iki ngiki ndabarebera kuri page 337. Hari amagambo avuga ngo ibyanditswe bivuga umubare w'ibimenyetso bizagaragara mu rwego rw'iyobokamana byerekana igihe kibanziriza kugaruka kwa Yesu. Ku kimenyetso cya mbere baranditse avuga ngo hari ububyutse bukomeye. Icya kabiri cyitwa kubwiriza ubutumwa bwiza. Mu kubwiriza ubutumwa bwiza niho havuyemo imbaraga yo kororoka no kubyara bityo birangira batangiye ari abantu boroheje birangira ari ishyanga rikomeye kandi riteye ubwoba. Haranditse ngo Imana yashyizeho umunsi izacira isi yose urubanza mu gukiranuka. Mu kutubwira kuby'uwo munsi Kristo ntiyigeze avuga kwaho azaza aruko abantu bose bamaze guhinduka ahubwo yavuze ko ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose Imana ihabwa icyubahiro. Iki nicyo cyabaye aho TMI cyangwa Total Member Involvement ibwiriza butumwa riherereye ruhande byabwirije igihugu cy'u Rwanda buri mudugudu wose ukandagiye umunsi bakakubwira ko baza abadivantise umunsi wa karindwi abari
Iyo ukomeje ugasoma ngo bityo Petero ahamagarira bizera gutegereza no gutebutsa kugaruka k'umunsi w'umwami. Ubushakashatsi ku guhindura no kukwirakwiza Bibiliya ahantu hatandukanye muri iki kinyejana bwerekana ko ubutumwa bwiza bukomeje gukwirakwira ku isi mu buryo bwihuta cyane. Ku buryo bavuga ko mu mwaka w'1990 bavugaga ko Bibiliya iri mu ndimi 537. Guhera mu mwaka w'1980 yari imaze guhindurwa mu ndimi zisaga 811. Urumva ko Bibiliya ihambaye? Uyu mwanya turi kubivuga 2023 imaze kujya mu ndimi tudashobora kumenya imibare nuko iteye. Aha rero hasi baranditse baravuga ngo ubutumwa buzabwirizwa ngo byongeye kandi itoro rifite ubukungu buruta ubwo ryari rifite mbere ryifashisha mu kubwiriza ubutumwa. Imishinga itanga akazi irahari, ibigo by'amashuri n'amavuriro, abakozi bakorera mu bihugu byabo n'abakorera mu mahanga, radio na televiziyo bisakaza amajwi n'ibikorwa by'amajyambere by'agaciro kanini. Muri iki gihe radio zihambaye zishobora gutanga ubutumwa bwiza mu buryo bworoshye muri buri gihugu cyose ku isi yose nibura. Bisobanuye ko ingingo yitwa kororoka birahera kwibwiriza butumwa, kandi bwiriza butumwa ngo rikoresheje amaradiyo, rikoresheje amateleviziyo. Harya hari igihugu kibaho kitagira radiyo? Ibyo bihugu byose dushobora kubyinjiramo, tukaba dushobora kunyuzaho ubutumwa bwiza kandi bikemera. Habaye ibwiriza butumwa ryatangijwe n'uwitwa Fisi Henry bakoresheje ibyogajuru, murabizi ikuntu abantu babyukaga bakagenda amajoro kugira ngo babashe gukurikira ubwo butumwa. Ibi mbihereye kuri iri jambo rivuge ngo Abisirayeli baroroka, barabyara cyane, baragwira, barakomera cyane, buzura icyo gihugu. Reka mbabwire, agace kose ukandagiyemo muri iki gihugu cy'u Rwanda bakubwira ko umudivantiste bamuzi. Hari naho ugera agahita avuga ati bamwe bafunga umutwe. Reka mbabwire ko ibi bintu birazwi kandi birasobanutse neza. Reka twinjire rero ku murongo wa 8. Umwami wa Egiputa atinya Abisirayeli abagira imbata. Ati nyabisire ngarangije abagira iki? Aha niho nshaka ko mutekereza cyane. Reka mbabwire bavandimwe cyuti zanjye. Dukeneye kumva aya magambo yo mu gitabo cyo kuva. Kuko aya magambo aratureba nk'abava muri iyi si bagani Kanani. Haranditse umurongo wa 8 muri Egiputa. Himu ndi mwami utigeze kumenya Yosefu. Habwo uyu mwami ruko atarazi Yosefu kumazina. Akubwo bakoreje ijambo ryitwa recognition, kuzirikana utarigezeho agaciro Yosefu. Yosefu yakije Egiputa inzara yari igiye gupfa. Yosefu yatanze ubuhungiro ku bihugu byo mu isi kuko byajyaga guhahira muri Egiputa igihe isi yose yari yabuze ibyo kurya. Nta muntu n'umwe wagombaga kumenya kuba hatazi Yosefu, kandi Yosefu ari warukije amahanga yose. Ariko Bibiliya iravuga ngo muri Egiputa hima undi mwami utigeze guha agaciro Yosefu cyangwa utigeze kumenya Yosefu. Mu rungwa 9 abwira abantu bati dore Abisirayeli bahindutse ubwoko buturutu bwinshi buturusha n'amaboko. Oh la la, hima umwami udaha agaciro abadivantiste umunsi wa 7. Ndabasomera muri cya gitabo cy'abadivantiste bizera n'ubundi. Hima umwami utigeze kumenya Yosefu, hima umwami udashaka guha agaciro abadivantiste umunsi wa 7. Si ukubamenya mu mazina, si ukubamenya kubavuga, si ukumenya kugenda ubaririmba no kumanika amabendera yabo, ahubwo ni utabaha agaciro n'utazi abaribo. 330 n'ubundi mu gitabo cy'abadivantiste twizera 339. Ku kimenyetso cya 5 kiranga kugaruka kwa Yesu hitwa ngo gukuraho umudendezo w'iyobokamana. Ububyutse bw'ubupapa buzibasira abakristo mu buryo bukomeye. Ububyutse bw'ubupapa buzibasira abandi? Aha, ukwishyira ukizana kw'idini kwabonetse bibanje kunyura mu ngorane zikomeye, kugashimangirwa no kwivangura kw'itorero na leta kuzagenda gukurwaho ni ruto ni ruto nyuma gutsembweho. Muri Egiputa hima umwami udaha agaciro Yosefu, mu isi hima umwami udaha agaciro abadivantiste umunsi wa 7. Muri ayandi magambo, utazirikana ibyo bizera ubireba akabisuzugura. Uyu mwami yavuze iki? Nugukuraho kwishyira ukiza na kwitoro byabonetse binyuze mu ngorane. Abo twaganiriye, abo dukunda kuganira narabwiye ngo uku kwishyira ukiza na byabonetse binyuze mu ngorane nuko kwivangura kwitoro na leta. Kwabonetse bitumye abaprotestanti benshi bamenerwa amaraso, kuko miliyoni zisaga 60 zarishwe mu isi kugira ngo itoro ryivangure na leta. Amerika yabayemo intambara yinshi 70,000 iyiswe ngo ni Civil War, aho baharaniraga yuko
ibya politike ibya politike n'iby'idini bikaba ari iby'idini kuburyo nta kintu bigomba kuba bihuriyeho bikaba byivanguye aha rero ngo kwishyukwiza na kw'idini kwabonetse banje kunyura mu ngorane nyinshi zikomeye uko kwivangura n'izi ngorane zikomeye nayo maraso yamenetse kugira ngo itoro ribashe kwivangura na leta kugashimangirwa no kwivangura kw'itoro na leta kuzagenda gukurwaho ni ruto ni ruto nyuma gutsembweho Burundi nyuma yuko umwami agize ubwoba akabona abisirayeli bororoka nyuma yuko abakomeye bo kwisi babona iritoro ry'abadivantiste munsi wa karindwi rikura ku rwego rukomeye ndabibibutsa ndabibutsa ibintu bikomeye 2016 TMI mu Rwanda yari ishoje ibatije ibihumbi bisaga ijana muri Zimbabwe hari habatijwe ibihumbi bisaga ijana na mirongo inani ibihugu bitandukanye byo mwisi hari ahari hagiye habatijwe ibihumbi magana abiri hari hari babatijwe ibihumbi magana atandatu ku buryo mwisi yose abadivantiste babarurwaga zari miliyoni makumyabiri n'imwe n'ibihumbi bigera muri magana inani umwami atinya ukwiyongera kw'iyo mibare kandi iryo ari itoro rivutse vuba kuko nko mu Rwanda iryo toro ryahageze mu cya magana cyenda na mirongo itatu mu cya magana cyenda ubundi ni guhera na cumi na karindwi gutyo bigenda biza ariko bakora utunduto ariko kugira ngo rifatwe nk'itoro rigaragara ryashinze imizi cya magana cyenda na mirongo itatu ryari rimaze kugaragaza ibikorwa byaryo ku butaka biriya bitaro bya za Mugonero nibwo byubatswe ukabona ko hari ibikorwa remezo itoro rifashe rikaba ati none w'abantu barahari bavandimwe inshuti zanjye ibyo bikorwa byaramenyekanye ku buryo uhagaze mu gihugu cy'u Rwanda hose ukavuga ibitaro bya Mugonero bahita kuvuga ati eh ibya bitaro bivura igifu byari byaramenyekanye hambere aho bari bazwi kuvura indwara z'amagufa kuko hari hari umuzungu ufata baranza wari umuhanga cyane mu bijyanye n'amagufa umuntu wese aho ari bakavuga ati eh bya bitaro bikomeye cyane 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 kubijyanye n'amenyo sorry amenyo mw'abantu b'Imana mwereka mbabwire iyo ujya kubona ukabona igikorwa cy'itorero ry'abadivantize cyashyizwe hejuru ntabwo isi cece kisi iravuga ati abantu bavutse ejo bundi batwibasiye bate ku buryo ibintu byaba aribyo bizwi kugeza ubwo 2018 2019 hafunguwe kaminuza itari mu bindi bihugu ahubwo iri mu gihugu cy'u Rwanda honyine bakavuga ko yagombaga kuzajya isohora imiti zizaba ziri ku rwego mpuzamahanga mu bijyanye n'ubuvuzi kandi bugezweho bujyanye n'igihe kugeza ubwo iri torero n'igihugu cyabirebye perezida wa repubulika abagabira ubutaka arabwira ati turabaha ubutaka bunini mukomeze ibikorwa byanyu ibise mwagira ngo byakugwa amahoro ntabwo bishoboka ntabwo byari kubagwa amahoro twasomye amagambo avuga ngo abisirayeli barororoka cyane bityo hima umwami udaha agaciro abisirayeli abadivantiste bariyongera amavuna byara abadivantiste benshi abasenga bakomeza gusenga abantu bahagurukana inkubiri yo kubwiriza intambara ikomeye ziratangwa ibyigisho biratangwa amateleviziyo arabwiriza YouTube zirabwiriza ibintu birakara kugeza ubwo abantu bamenye ukuri babona ko abadivantiste ari abantu bateye ubwoba ibikorwa byabo nabyo bitangira kuzamuka bivuga kugeza ubwo abakomeye bo mu isi batangira kugaba icyo gihe iyo bigeze ku rwo rwego ikibazo kiba cyavutse aha rero twari tumaze gusoma ngo ukwishyura ukwiza na kw'idini kwabonetse binyuze mu ngorane bizakurwaho ni ruto ni ruto nyuma gutsembweho burundu reka mbabwire guhera icyo gihe ibikorwa byacu bitangiye kuzamuka twabonye insengero zifungwa mu buryo butunguranye ati nyaboneka mubanze mushake imirinda nkuba hari isuku zidakoze hari ibintu bituzuye nyuma tubona ababwiriza bahagararaga ababwiriza barahagaritswe nyuma tubona covid 19 ikubiseho irambika ubwo burenganzira hasi tubona itoro ryemeye gufatana mu biganza na leta z'isi kugira ngo bakunde batere imbere nyamara nuko niko kwitwa gutera inyuma ubundi haranditse ngo babifashijwemo n'ingufu za leta bazatira abantu bose uburyo bwo kuramya abishyiriyeho buri wese azaba amaze guhitamo hagati y'ubwami bw'Imana n'amategeko yayo cyangwa se ahitamo ubwami bw'inyamaswa n'igishushanyo cyayo guhatira abantu gukurikiza iyobokamana bizajya no kwamburwa uburenganzira mu by'ubukungu nta uzemerwa kugura cyangwa gutunda keretse afite ikimenyetso cy'inyamaswa cyangwa izina rya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo none se wari uzi impamvu iyi saha duhagaze mudashobora kwemererwa guhagarara ku musozi ngo ubibwirize wari usobanukiwe n'impamvu n'abagiye kubikora kugira ngo babwire abantu ko nta cyabaye ko bagenda bavuga bati tugiye gukora amavuna ariko nakwamvu ni ukwamagana ibiyobyabwenge
igihe mbere kubera kiritoro ryari rihagaza ahantu udashobora no kunyeganyiza ryinjiraga mu biro bya meya rivuga ngo dufite amavunati ni mugende mushinge shitingi tugatumira na meya kazaza cyangwa mu kinga kohereza umuhagarari none byagenze bite kugira ngo ibintu bicwekere kandi abantu basigara bavuga tamavunati abereye mu rusengero kugeza ubwo bakubwira atahubwo na mikoro zawe ntizizongere gusohoka ngo zivugire hanze abantu bumve ibintu byanyu bijye biguma mwaho ngaho bagasigara abantu bavuga ati hari amateraniro ariko mikoro ntabwo zirenga hano bavandimwe inshuti z'umusaraba ndabararika ndabingingira kubwo imbabazi z'Imana kugira ngo niba hari igihe mwagakwiye guhagarara no gushikama no gusenga kurushwa mwigize musenga n'uyu munsi wa none ikibazo ahantu cyaturutse ni kuri uyu murongo muri Egiputa himu ndi mwami utigeze kumenya Yosefu abwira abantu ati dore abisirayeli bahindutse ubwoko buturuta dore abadivaniste bahindutse ishyanga riteye ubwoba kubona babatiza ibihumbi ijana tutarabatiza n'ibihumbi makumyabiri icyarimwe dore abadivantiste bahindutse ishyanga riteye ubwoba kubona bubatse ibitaro n'amavuriro bikomeye na kaminuza ziba mu bihugu bitanu ku isi byonyine kugeza ubwo perezida wa repubulika abagabiye ubutaka dore abadivantiste bahindutse ishyanga kandi gitumye bakomera nuko barushaho kwiyongera bakaba bari gukora umurimo wabo umurimo uteye ubwoba none niki kirakurikiraho umurongo wa cumi nimuze tubashakire ubwenge bwo kugwira nimuze tubashakire impamvu yatuma batazongera gukora amavuna ngo ibihumbi ijana bibatizwe nimuze abadivantiste tubashakire rugondihe nirabakubita hasi ku buryo n'uzajya avuga aca ku ruhande nimuze ubutumwa bari batwaye tukwereke ukuntu tubujaga tubugire amajandi jandi n'uzarya hazavuga ati yewe nabo bameze nk'abandi bose nimuze dushaka icyo twakora kuko iyi nkubiri yabo ya bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi ibi bintu bagenda batanga ibitabo byabo mureke dushaka ukuntu twabihimbahimba tubivangavange n'abasigaye babihagazeho tuzavuga ko ari abasazi ikibazo giturutse hariya haruguru ngo dore abisirayeli bahindutse ubwoko buturutu bwinshi buturusha n'iki mureke tubashakire inama twiga uko twabigenza babigezeho ntibabigezeho baratwishe burundu ariko nsoma amagambo avuga ngo Imana izaba igifite ubwoko bwayo kuva igice cya mbere umurongo wa cumi ni inama umwami udaha agaciro abadivantiste yize ni inama umwami urwanya abadivantiste munsi wa karindwi yicaranye n'abambari be bayijyaho inama baravuga bati mureke tugire icyo dukora nimuze tubashakire ubwenge bwo kugwira bikazatuma bafatanya n'ababisha bacu habaho intambara bakaturwanya bakava mu gihugu cyacu ntabwo Egiputa yifuza ko ibi birenge byazaguruka bikava kuri ubu butaka bigataha mu ijuru Egiputa irazirika kugeza ubwo izirika n'amatungo n'imibiri y'abantu ku buryo nta umuntu watekerezaga iby'ubwami bw'Imana usigaye uhura na waririmba ukavuga ati ariko uyu niwe waririmbaga ko tuzatumbagira ikirere cyangwa havutse undi Egiputa ifite ubwenge ku buryo korari zaririmbaga indirimbo z'agakiza uyu mwanya bararirimba ngo nimuze twubake gahunda n'ukubaka Egiputa irazirika ku buryo ababwiriza b'ibihangange babwirije ubutumwa bwa marayika wa gatatu basigara batema amashami bayicayeho ku buryo ababwiriza b'ibihangange batangije uyu murimo bakagaragaza iby'iyi nzira bafite ubwoba bwo kuvuga ibintu uko byifashe Egiputa iza ubwenge nicyo cyatumye umurongo wa cumi n'umwe nicyo cyatumye babahabo kubatwara ku buretwa ngo baba barishe imirimo iruhije nicyo cyatumye babashakira bo kubatwara ku buretwa aba ni bande bashyiriweho abatware n'abayisirayeli nicyo cyagitumye babashyiriraho abo kubatwara nicyo cyatumye babatorera abayobozi ukibaza ngo uyu ni umuyobozi w'abadivantiste cyangwa n'uw'abandi bose babashyiriyeho abo kubatwara ubundi reka mbabwire ishyanga rya Isirayeli ryagombaga kwivanamo umuyobozi imbere
mwibuke mu gihe cy'intumwa iyo bajyaga gutora baravuga ati turashaka uzuye mwuka wera uyu mwanya siko bigenda ahubwo Egiputa kuko yamaze kubyiga ibashirira abo kubatwara ati wafite masters afite PhD mu bijyanye no kuyobora itorero uyu niwe wariyobora neza bikarangira ba pastoru bara abanyamwuka bahagararaga kukuri bagasigara abanyapolitike bujuje byangombwa kuko Egiputa yamaze gushira habo gutwara itoro ry'Imana ni muze tubashakira ubwenge bwo kugwira haranditse umurongo wa 11 nicyo cyatumye babahabo kubatwara mu buretwa abara ababwiriza b'iby'amasengesho n'iby'agakiza gafata umwaka wose abwiriza amafaranga abantu bagahora mu buretwa budashira bakize inkubiri zo kurwana n'ibya covid bagahita bakubitwa mu nyubako bakava mu nyubako bakubitwa mu birundo kava mu birundo bagukubita ku kibiki ugazasanga umwizera ntagiye na kimwe azahabwa cyo kugira ngo atekereze ubugingo buhoraho n'ibyo kwiyegurira imana byuzuye ahubwo ahora mu buretwa mubwiriza wa mbere ahaguruka ari ifarangu wa kabiri ifarangu wa gatatu ifarangu ku buryo bahora basimburana abaga kwiye gukanguka ngo batekereze wabo bagahora batekereza no kurwana n'ingero kandi reka mbabwire ikintu gikomeye waruzi kura mutsuga buri abantu ibyo kurya ukabaha bibiliye ukabahereza guhura na Yesu waruzi ko amafaranga bashobora kuyaguka buri cyo yakoze ndabikubwira nk'ubifite minararibonye mbizi neza ura mutsuga buri abantu mutsima wagiyunguka babwira uko umunyabyaha yiyunga n'Imana ukabereka isaha ya gihanuzi duhagazemo abantu baterura amafaranga bakayazanira pasita bavuga ati akira twari dukeneye gukiza ubugingo bwacu ariko ibinyuranye n'ibyo umurongo se wawe utarukirahe babahabo kubatwara ku buretwa abo ngabo babazirikisha imikoba yitwa uburetwa gusa nicyo cyatumye bahabo kubatwara ku buretwa ngo babarishe imirimo iruhije bubakira farao imidugudu yo guhunikamo Pitomu na Ramuzes hunda umurongo wa 12 ari kuko barushagaho kubabaza kubababaza nabo niko barushagaho kugwira no gukwira Imana ihabwe icyubahiro ntabwo wapfuka ijwi ry'Imana umurimo w'Imana ntushobora kuwitambika ariko bavandimwe mwibuka amagambo turi kuganira tugiyeho ubutayu buryo bakomeye bukamira bungura boroheje ishanga bararibabaje bavuga ngo abadivantise bagiye kuzima mwisi tubihagarika amavuna bure ariko nyamara benshi barushaho kwakira ubutumwa bw'adivantise mu wa karindwi Imana ifite kuniyoboye umurimo wayo kandi Imana iri kwihesha icyubahiro umva mu 12 ari kuko barushagaho kubababaza nabo niko barushagaho kugwira no gukwira abanyegiputa banga b'Isirayeli urunuka bagenza bate banga b'Isirayeli urunuka ntabwo abanyegiputa badukunda nshuti zanjye bazakubwira ko bari mu murimo bazakubwira ko ibyo barimo babizi ko bari gufasha ubwoko bw'Imana ariko icyo bagambiriye no gucogoza umurimo w'Imana no kuca intege ariko byashoje abisirayeli bambutse abanyegiputa bakoresha abisirayeli agahato bababarisha ubugingo bwabo uburetwa bw'agahato uburetwa bw'urwondo n'amatafari n'ubundi bwose bwo mu gasozi uburetwa bwose babahatishaga kitizange turaza kurebera hamwe ukuntu byaje gusoza n'ukuntu buretwa bwaje kurya abantu bana babayeda bakababarira Imana bakababazwa bazira Imana ariko bakarebwa n'ubutayu ubutayu burya bukarya bakomeye baciye mu ngorane ubutayu burya bukarya abantu babyawe ubwa kabiri ubwo iyo bugeze kutara byawo bwa kabiri bumira bunguri
ababyaza bategekwa guhotora abahungu bavuka. Tubonamo igitekerezo cyo kuvuka kwa Mose, umugabo udasanzwe. Tubonamo Mose ahaguruka akaza kubaho. Bavandimwe inshuti zanjye, ubu butayu ntibuguhitane. Intsinzi tuyifite ku mavi honyine. Intsinzi tuyifite karuvari gusa. Naho ubutayu bwo burarura. Burarya ntibuhaga. Kamaze mbabwire. Ubutayu buhangara bukarya uwavutse ubwa kabiri. Ubutayu buhangara bukarya uwatsinze igishushanyo cy'inyamaswa. Hai. Ababyaza bategetse ko bagomba kuniga uyu muziranenge witwa Mose wagombaga kuvuka kandi uyu Mose bisobanuye wakuwe mu mazi. Uyu Mose yashushanyaga Kristo umucunguzi wa Isirayeli. Uyu Mose yagombaga kuvanwa mu mazi kuko mu mazi cyari kimenyetso cyo kubatizwa ni nako Yesu byagenze yavaga mu butayu agerage amaze kubatizwa yaserekeza mu butayu ni nako na Mose nawe yavanwe mu mazi yerekezwa gukora inshinga nikomeye. Uyu Mose ntabwo ubutayu bwihanganye nawe bwaramuriye. Ubutayu burya Mose. Uyu Mose yahagaze imbere y'umwami wa Egiputa akora ibimenyetso n'ibitangaza umwijima uragwa bigera ku rwego ibikeri biza muri Egiputa. Ku kimenyetso cya nyuma uyu Mose yageze ku rwego abana b'imfura bose bapfa. Mose araho ngaho ari buri kujya tegeka ikintu cyose ariko nawe buramurya. Tugiye kubona ubutayu burya babwiriza bibihangange. Tugiye kubona ubutayu burya abantu biyemeye kuba hagaze mu by'Imana. Tugiye kubona ubutayu burya bavuga ko basigaye ahubwo bikarangira abavukiye mu nzira aribo barokotse. Ubutayu burya bakomeye nka Mose we. Bukamira bunguri yaboroheje. Waruzi ku butayu bwariye Miriam umwe wateye indirimbo bambutse Yorodani. Ubutayu bwaguyemo abantu n'abantu niyo mpamvu iyi ngingo yitwa ubutayu iteye ubwoba. Bureka mubwire. Dushaka twazajya tunatuza. Ntacyo turabona kuko na Mose wakoze ibitangaza 10 mu gihugu cya Egiputa ikamanika amaboko. Yaguye mu butayu. Umugabane wa kabiri w'iki kigisho turaza kureba ingero z'abakomeye baguye mu butayu naboroheje none nibirangiza tubyigereranyeho natwe. Imana idufashe iduhe ubwenge iduhe guhumuka icyakora umenye icyo bisobanuye. Ibi bisobanuye ko ubutayu bugiye kumira abakomeye bo mu idini ryacu, bukamira ababwiriza bakomeye twari twaragize ibirangirire, bukamira abantu tuzi ko ari abahanga n'abanyabwenge. Kandi reka mbabwire, ndagusabira ngo uririmbe indirimbo ya 88 ngo ntumiteho mukiza we, ubwo genderera abandi ntunsige. Uretse wagenderewe n'Imana wenyine akaba afitanye isezerano nayo ni uraza kunyura muri ubu butayu. Ndagusabira kugira ngo ugendane n'Imana ugirane isezerano nayo uyiyegurire byuzuye. Nibyo ngusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen. Katusenge Imana. Uri umwami urihe byose urakiranuka izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tubayeho mu gihe gisoza amateka y'isi kandi turabayeho turi turo ryo mu butayu. Nyamara n'ababwambutse n'ababanje kwambuka inyanja itukura bakava muri Egiputa n'amaboko akomeye babuguyemo. Niyo mpamvu twiroshye mu biganza bya Emmanuel kugira ngo abari buturokora buno butayu buteye ubwoba. Tuje tugushaka ngo twiyereke. Dupfukamye imbere yawe dushaka imbabazi zawe ngo dukize icyane gisa nacyo. Uduhe imibereho ihindutse. Udushyireho ikimenyetso cyawe. Tugira abana bawe byuzuye. Tubisabye Imana y'amahoro mu izina rya Yesu. Amen. Amen.